Perezida yatubwiraga aho bakuye ubushobozi n'ubu ngubu babukura bwo kugira ngo Rayon Sports ubuzima bwayo bukomeze cyane ko ingendo zo mu kirere zigenda cyane ya ubwo yari arimo akomoza kuri fundraising bagiye bakora bakagenda babona amwe namwe n'ubwo atigeze ataha yose ariko arayo bagiye babona yego ariko kuri ya nama menshi yaratashye ngo cyangwa no gufata ko inama abakunzi ba Rayon Sports amafaranga batanze nayo yaradufashije hari na nafatanye ibikorwa bandi bagiye baza kanari muziko twa kuri amasezerano hari n'abandi twagiye tubona aho hose rero ayo mafaranga twagiye tuyashyira hamwe aradufasha na twagiye dukoresha turimo dukoresha ubuzima bw'ikipe bugakomeza umuntu ashobora kwibaza ngo usibye wenda sikoro mufatikanya ikabatera ingabo mu bitugu ndetse ikabana mikoro afatika yo ku rwego rwo hejuru kuko ni amafaranga menshi cyane nta bandi bantu mufite wenda b'abafatanyabikorwa nabo ku buryo ushobora kuvuga ngo nabunganira sikoro cyane ko burya sikoro nayo masezerano mufite hari amafaranga ifite unatubwiye ko hari amafaranga amwe namwe mufata nk'inguzanyo we na muzagenda mwishyura bitarimo inyungu nta bandi bantu mufite munateganya aho hafi bamwe nabo dukorana abandi ni deja twamaze gusinya amasezerano barimo za kanari barimo za kampani ya sekirite RGL bariya bo twasinya amasezerano bagenda batanga amafaranga yabo uko twabyumvikanyeho abandi ni amadosiye kuko ntitwicara tugenda dushakisha n'abandi abandi rero ni dosiye turimo twiga tuganiraho twizera ko zaza cyangwa ntizize ibyo ni ibisanzwe ikindi ni ukugerageza gukangurira abakunzi bacu kuko nabwiye abo dukorana inama ariko hari n'abandi hari fani karabu nazo zirakotiza murabizi yego nazo zitanga amafaranga buri kwezi muribuka ko kuri rayonde ubushize nabo twagiye duha amaseritifika twahembye kubera kontribisiyo zabo kubera kubindashyikirwa mu gukora inshingano zabo hari noneho n'amatsinda ubu dufite mu tugari no mu mirenge nabo bagenda bakusanya inkunga yabo bakagenda bayohereza ayo yose ni amafaranga agenda aturuka muri mu bakunzi ba Rayon Sports ibindi byo warumbajije cyo kuko nibwo bushobozi niho dukura ubushobozi nta handi tubukura ubwo rero birumvikana ko tukomeza gushaka abafatanyabikorwa bazagenda badufasha tutagenda dufatanya ku buryo Rayon Sports izagenda ikomeza ibona ubushobozi buyifasha ikindi murabizi ni ku bibuga iyo tu pre-season tugashaka za match amikare nibagiye kuvuga ahandi twakuye ubushobozi kuri Rayon Sports Day cyangwa se no kuri zindi match zagiye zikurikira kuko amafaranga yo ku bibuga get collection aradufasha cyane iyo ufashe nko kuri Rayon Sports Day ukabona miliyoni 30 cyangwa 40 izo ni abakinnyi babiri ni urugero cyangwa se waba uhembye ukwezi kumwe izindi wakina ukagenda ubona amafaranga adufasha mu buzima bwa buri munsi bwa ekipe so naho ngaho rero Rayon Sports igenda ikura ubushobozi buyifasha kubaho umunsi ku munsi no kwiyubaka buhoro buhoro hanyuma perezida nsubiye gato ku rugendo rwa Kigali Bengazi ntabwo wenda ndibuze kukubwira ngo ugaruke ku rugendo ariko ikintu cyatumye matche zombi mugiye kuzikinira i Kigali hari senario zagiye hari ibintu byinshi byagiye biba hari bamwe mu bareyo iyo uhuye nabo muganira bakabwira ati ariko kubera iki perezida wacu Jean Fidel atigeze ahitamo gutera iriya kipe forfe akemera ko matche zombi zigomba kuba cyane ko yari abifite mu biganza cyane ko yari nabyo biri muri proposal yari afite ku meza ati kubera iki atayiteye forfe hari abareyo benshi muhura akabivuga benshi banabyuriye bavuga bati ikipe ko tundi gukorogana ejo bundi mati ijya gutangira yaratinze baravuga bati ehe yanze kuyitera forufe yanze kuyitera bati none dore irimo iratugaraguza gati ubwo nishyize umwanya w'abareyo ni iki kintu wabivuga ubundi byagenze gute kuri ariya meza perezida kariya tubwize ukuri ubwire n'abareyo babyumva muri rusange
reka mpere duhaguruka i Kigali twagiye tuzi ko match zaba mu buryo busanzwe ariko tugeze mu gihugu cya Libya dusanga habaye ibibazo ibibazo by'imyuzure n'imiyaga byatumye hapfa abantu benshi ku buryo tunahagera ibyo rwose byarimo biba abantu bapfa abantu babakura munsi y'amazu abandi babashakisha no ku mateleviziyo aho twari turi ku hoteli twarayibonaga hanyuma twihutiye gukora inama ndetse ubwo twabasanze muri mu cyunamo cy'icyo cy'aba bantu barimo bapfa bari mu cyunamo mu nama twakoranye rero n'ubuyobozi na federation batubwiye ko bafite ikibazo abaturage bose barababaye hari n'abo twakoranaga inama barimo barira kubera ko hari imiryango yazimye abahafite abantu batubwira ko hari bigoye bari mu cyunamo ubuyobozi bukuru bw'igihugu bwavuze ko nta myidagaduro yaba bati rero dore ibishoboka icya mbere ni uko twajya ku kibuga nako mwajya ku kibuga kwa gatanu mwajya kwa gatanu twe ntabwo tuzaza icyakorwa ubwo muzatera forfe kuko ntabwo tuzaza kubera ko turi muri ibi bihe kandi ubuyobozi bukuru bw'igihugu bwavuze ko nta myidagaduro ihari dore n'ibintu birimo biba murabibona icya kabiri mudukundiye icyo mutaki mukidukundiye yenda match igasubikwa mwaguma hano tukabafata ashare cyangwa se inicari tukabafata tukabitaho tukariha tukabishingira tukazakina weekend itaha iyo mwakumva bidashoboka tukimura match tukayijyana i Cairo nabwo tukabafata ashare tugakina iyo match iyi proposition bati ni izo ngizo nahise mbasubiza ngo ya mbere nk'abantu as human being nk'abantu nk'abanyafurika nk'abanyarwanda natwe tuzi akababaro k'impfu nk'abantu nka perezida wa Rayon Sports iki cyo gutera forfe ntabwo twagikora kuko mbere yuko dutera umukino umupira mbere yuko turi abantu nicyo ntabwo twakemera turaza kureba izindi icyo kuguma hano nacyo tukamara icyumweru muri mu cyunamo turi hano nacyo kiratugoye ku ruhande rwacu nubwo mwaba mutwishingiye ariko hari byinshi bipfa natwe icyo kujya i Cairo na ibyo byose ni ibintu byatugora namwe hano muri mu cyunamo mufite ibibazo twabareka mukabanza muka iyi situation igihugu kirimo ahubwo match tukazimurira i Kigali zombi iyo ni proposal nabahaye match tuzayikinira i Kigali twe dutahe musigare mu bibazo mukemure ibibazo byanyu murebe uko bimeze natwe tugende match muzatwakirira i Kigali na roturi zabiri i Kigali icyo baracyemera ari nacyo cyakozwe abareyo rero bavuga ko ubuyobozi bwa Rayon Sports twari gutera forfe muri iyo situation ndakeka ari uko batari bahari cyangwa se wabagira abaperezida ba Rayon Sports bakakora ibyo njye ntabwo nabikora ntabwo bafite umutima baba badafite umutima kuko ubwo baba badafite umutima wa kimuntu wa kimuntu kuko mu buzima ukora ikigomba gukorwa ntukora ikintu ugamije kuzagikorerwa cyangwa se bagukoreye iki kora icyo ugomba gukora mu gihe ugomba kugikoramo ingaruka zaza nubwo badukoroga ntabwo twabanje gusinya amasezerano ngo nimuza ntimuzadukoroge muri iyi situation turimo iteye itya imeze itya bimeze bite icyemezo wafata ni ikihe muri iyi situation nka perezida wa Rayon Sports nafashe kiriya n'ubu byongeye
in the same situation nafata kiriya cyemezo nafashe abarebwo nizere ko babyumva aho twabaza reka dutunguye icyo ko abafana kutareba match byahindutse bite kuto twumvise ko mwumvikanye ko match izomba abafana bazazireba mu biganiro twagiranye kuko bavuze ko muyo muri uko kuba bari mu cyunamo igihugu cyose kiri mu cyunamo batifuza ko byagaragara ku kibuga ko hari abafana bari mu byishimo bari mu byishimo noneho turabwira tutari ko ibyo nibyo ariko twebwe muzaba mwaje wacu nibyo mwego muri mu bibazo turabyumva kandi twaberetse ko twifatanije namwe ariko i Kigali hazaba hamaze n'iminsi nubwo nta ikibazo cyavutse kitarangira ariko uburemere bwacyo mu mitima y'abantu kizaba cyarangiye ku buryo iwacu ekipe ni y'abafana benshi mwareka bakareba umupira bati tuzabiganira na perezida rwose banongera bati ariko tukishyuza tuti ibyo nta probleme muzishyuze ni match yanyu ibyo ni ibyanyu ariko mureka abafana bacu bazaze bareba umupira ikibazo mwagize n'ubundi cyarabaye ntiki amateka nazasubira inyuma ariko uburemere ntabwo bukimeze nk'iki gihe kandi ntabwo muzaba muri mu gihugu cyanyu ngo uvuge ngo abanyagihugu benshi baje hazaba hari kuko twagerageje kubumva icyo ngicyo bati tuzabaza perezida tuzababwira baje rero ntibashatse kugikoraho ibyo nta kibi nadutwaye cyane banza baragiye muri CAF yenda bakayisobanurira ibyo bibazo bafite bakabisaba kubera ko match ari yabo ibyo biba kuriya icyo ntabwo twagitindaho twebwe nk'ubuyobozi bwa Rayon Sports icyangombwa ni ugutegura match tugakina match kandi tukaba twarakoze icyo tugomba gukora twebwe fair play ibaho abantu tujya mu bibazo ntabwo wafatirana umuntu mu bibazo ngo ni abantu bakunda amahugu hanyuma perezida muri uru rugendo murimo rwo kujya mu matsinda hari amakuru twe yatugeze hejuru imwe mu mpamvu uri n'ahangaha rwose nayo irimo kugira ngo tubikubazeho yego kuko umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sports umuhuye ibintu wamubaza ni byinshi ariko ibintu twumvise ku munsi w'ejo ntabwo wagenda tutabikubajeho kandi nawe uratubwiza ukuri tuzi ko uri umuntu udaca ku ruhande twabyumvise mu mihanda y'abariyo twumvise mu mihanda y'abariyo ko hari abantu bari kwitambika urugendo rwanyu rugana mu matsinda ya Confederation Cup ko harimo abantu bamwe bashobora kuba ari n'abareyo ngo bashobora kuba baranabaye no muri komite zabanje za Reyo zakanyujijeho ngo bari gukorana bya hafi n'abantu bo muri Al Hilal Benghazi ngo bashobora kuba barahuriye ahantu muri hoteli hamwe ngo bakayiproposa kuba amafaranga ngo bace mu bakinnyi ba Reyo ngo bazitsindishe ibyo bintu nk'umuyobozi wa Rayon Sports byakugezeho yaba bizi ibyo bintu waba ubizi waba warabyumvise icya kabiri kugira ngo aze kubitubwira abitubwize kuri ejo twahuye n'abakinnyi cyane wigeze ubibaganirizaho ejo twatanze ubuhamya bwa Rayon Sports ya ba Prosper bajya gukina na Costa byarabaye abakinnyi barinjirwa n'ubuyobozi ntibyakunda bikavugwa ko ni Nigeria Rivers nimugoroba naganiriye n'umuntu bitaga kwa Olivier wigeze kumunyamabanga wa Rayon Sports yanyihereye ubundi buhamya kugira ngo president adusubize kuri icyo kintu yambwiye ngo ubwo Rayon Sports yakinaga n'ikipe bita AFC Leopards du Dorizi iyo muri Congo Brazzaville bibiri biri ku mahoro Rayon Sports atozwaga na Ricky Maheri yasanzwe kuri hoteli saa saba z'ijoro na perezida w'iriya kipe Ricky Maheri bamuha $10,000 by'amadolari kugira ngo match ayitsindishe Ricky Maheri ntiyayafata arayanga ahamagara ba Gakwaya baraza ari nijoro bahageze arabwira ati dore message ngiyi irimo irampamya $10,000 uyu muntu mumukurikirane bagakwaye bafata dosi baravuga ngo bayijyane muri polisi bayijyana no muri polisi ya hano mu Rwanda nyine polisi irababwira ngo kubera umurubano mwiza dufitanye na Congo Brazzaville kandi tukaba dufashe amanyanga mu nzira match itaraba
ahubwo reka tuyakumire kurusha uko twajya guta muri yombi umuntu bijyana tunye president equipe ya Leopard atareba match kubera ubwoba kubera ko ari amaze kumenya ko dose yageze muri police match asigara muri Serena bakinira ku mahoro we yageze ubwo abasha kumufata mu yandi magambo impamvu mbivuze ibi si bwo bwa mbere bibaye si nabwo bwa mbere bivuzwe president duhizo habari abakinnyi rero nuko none no bikorwa n'abanyarwanda ubwo urumva ibintu bitarukanye n'abanyamahanga yego bashaka gutanga ruswa mu ikipe y'abanyarwanda ngo itsindwe none ibyo twumvishejeho Imana avuze nuko none abareyo cyangwa se abitwa abareyo ko ntabwo ari abareyo nyabo Agwabuno muri nyayo nyayo president umuho mwanya bitubwire ejo yabonanye n'abakinnyi n'umugoroba barabibaganirijeho mwanya no okay murakoze mugize neza ko mubanje mugasubira mu mateka mugize neza ko muri abanyamakuru muzi football tubamo haba ku isi haba muri Afrika haba iburayi haba no mu gihugu cyacu no haba no muri Rayon Sport monde ya football ibamo byinshi cyane ntihabemo ubutwari bwo kubaka akaba nanini byubahiro ibyo byose ibyo ngiraga nari ntaraba umuyobozi wa sport sinabihamya simbizi ariko mufite amakuru naho sinzi hari bamwe si benshi ntibitere n'ubwoba abantu ariko ugasanga umwe itatwara igikombe hari abatega iminsi president atega iminsi komite ibyo bibaho muri Rayon Sport ni nayo mpamvu byaranavuzwe nunganira kuri iyo muvuze byaranavuzwe ko hari abakinnyi bakoreshejwe mutsindwa na Gorilla sezishize mukava ku gikombe ni match nyinshi zageze iyo nyo nibuka yabitatu kuko ngo Rayon Sport ko yari yagarutse ku gikombe kugira ngo ikive hano gutsindwa na Gorilla mwakomeza so ibyo ni ubuzima bw'ama equipe kamvuga ya Rayon Sport niyo nyoboye ariko nirwo rugamba tubamo hari n'igihe biza ari ibihuha bitarimo ariko byose babigamije bifite biganisha babiganisha babigamije ku kudestabiliza cyangwa se kuderanja ekipe abakunzi ba Rayon Sport benshi barayikunda bayirwanira ishyaka niyo mpamvu ubona igenda itera imbere abo ni bake ntaza kubwira ngo naka nabo ntazi kuko sinagufata umwanya wo kujya muri ibyo ariko umwanya wo kubaka ngarutse rero ku iyi match nagira ngo mbanze mbereke ko ibyo bibaho byanabayeho bitana n'ubuzima uko nubaka ko twubaka dushaka Rayon Sport abakinnyi ibyo bibaho ni imitego tugenda duhura nayo iyi ifite aho ishingira niba umuntu hari utwo yabonaga tumufasha kaba atakitubona niba inyungu niba utwo tuntu tubaho twinshi ku isi tubaho match yacu rero dutegura hari amakuru nabonye koko abantu bati president abantu bari mu bibi turategura ariko hari abashaka kutubuza intsinzi bampa amakuru ko hari abantu bari mu biganiro n'ikipe tuzakina ubundi ishaka gusesengura amakuru ibintu byose urabyakira ukabisesengura yaba ari ibihuha waba wibwiwe n'umwana w'imyaka itanu waba wibwiwe byose urabyakira ayo makuru rero twarayakiriye batubwira abantu
turimo turabikurikirana hari nabo twabihaye ngo badufashe kubikurikirana bashobora kuba baturusha ubushobozi bwo kuba babikurikirana ariko nkabibonamo ibintu bitatu kimwe birashoboka yego birashoboka kuko ushaka intsinzi muri football ashobora kuyishaka mu buryo butandukanye ntawe nshinja nta n'icyo ariko icyo cyashoboka ntabwo wakirengagiza icyo ni kimwe icya kabiri iyi Kigali turimo mujya mu byumva harimo ababihingwa bashakisha ibintu mu buryo butari ukuri utabiri icyuya ngo atungwe n'icyo yavunikiye akaba yanagenda akababwira ko hari icyo yabamarira mu nyungu ze bwite bakayamuha ntaho basinya ntaho bazamurega akaba yashyira mu mufuka ibyo ngibyo cyangwa se agatangaho duke cyangwa se akagerageza byose birashoboka ariko hari n'icya gatatu bashobora no kubiba icyo kintu kikaza ari igihuha kikaza kugira ngo bice mu mutwe bakinnyi kiba disitabu twese si abakinnyi gusa abakinnyi abatoza ubuyobozi abafana badukunda babiyemo ikintu cyo kudu ibyo rero turimo turabikurikirana reka